هللويا آمين يا ساشيه هللويا آمين يا شيخ
ndamukunda cyane ndumujye mukunda imana buri imana n'urukundo babandi mwereka babwiye urani yo mpamvu imana nayo yavuze ati mukundane ingani mukundane se ubwo ntimwakundane eh nimukundane eh mukundane Umuyobozi w'itorero n'abajyane hepfo
abasengera cyangwa basengera imana basengera ubarambike ibiganza basengera abazimu batuvemo basengera n'ibindi basengera mugenda basengera imana inyeretsa ko ibyaha byanyu birenze urugero yaraba we bagitse